Kizigenza, dore ko yari yitabiriye igitaramo kumwe na Davido cyabereye muri BK Arena, dore ko yari arimo yabashije kuba yaperforminga neza cyane. Juno yabashije kuba yaperforminga neza neza, dore ko atari ari wenyine, yari ari kumwe n'ibindi byamamare bigiye bitandukanye, dore ko yagiye kuri stage ari kumwe na Ariel Wayz, dore ko baririmbye indirimbo yabo nziza cyane binashimisha abafana, ariyo bita Away Ways No Way. Ubwo ni Ariel Wayz yabashije kuba yaririmbana na Juno bigenda neza, dore ko Juno atari anamuheruka, ariko habereyemo udutendo nk'uko twari tubizi ko bashobora kuba baratandukanye, ariko siko biri, dore ko bagaragaje ko bagikundana cyangwa se urukundo ruhari cyane. Abenshi bagiye bavuga ati: "Se Ariel Wayz ndetse na Juno, ko twari tuzi ko ibyabo byajemo amakarita atukura, byaba byaragenze ute?" Ariko nk'uko byabashije kuba byagaragara, byabashije kuba byagaragarira buri umwe wese, ku buryo ushobora kuvuga ati uko byagenda kose Ariel Wayz ndetse na Juno harimo uruntu runtu, ariko bo baperforminze neza bishimye, indirimbo yabo bagenda bayibyina gake gake, bagenda bavuga ati uko bizagenda kose amaherezo tuzagera aho tugomba kugera, dore ko abenshi bagiye babavugaho, babavuga ati: "Bimeze bite? Mwebwe muba mwiyoberanya," ati: "Mwebwe muba mutubesha." Ariko nk'uko mubizi, nta tangazo ryigeze cyangwa se nta kinyamakuru na kimwe kigeze cyandika gihamya ko bashobora kuba baratandukanye, dore ko abenshi bagereranyaga bakavuga ati ubwo badaheruka gusohorana umuzigo byaba ariko bimeze. Ariko mbibutsa ko uyu Ariel Wayz afite alubumu hanze imaze amezi 5, rero anagenda avuga ati: "Bakunzi banjye, mugende muyirebe," dore ko iriho indirimbo nziza cyane. Ati: "Mwese mugenda mumbaza ati se kudaheruka gusohora indirimbo," ati: "Abo bantu ntabwo mbakeneye, muba muneza asyi." Ati: "Mu minsi mike nabakubise alubumu," ati: "Mugende muyirebe mubashe kumenya buri kimwe cyose," dore ko hari indirimbo nziza nk'uko yagiye abitangaza, ariko dore ko yabashije kuba yaperformingana na Juno Kizigenza, ariwe umukunzi we mukuru cyane. Bagaragaje ibyishimo ubwo basomaniye kuri stage, abenshi bahise bavuga ati caze, ati ni mwebwe bacu pe, ati nk'uko mubigaragaza, ati muzabikomeze, ati kandi muzakomeze mwishime nk'uko mumeze ubu, dore ko bari bishimye cyane bitagira urugero, dore ko babashije kuba baperforminga, Davido akabasha kuba yavuga ati byibura, ati mukomerezaho. Davido nawe yabashije kuba yabavugaho, agenda avuga ati aba bana bafite urukundo nyarwo, ati kandi bazi kuririmba neza, bitwaye neza kuri stage, babashije kuba bakora utuntu tumeze neza. Rero nshuti twakomeje kubona muri iki kiganiro, mwibutsa ko nimba utarakora subscribe, yikore kugira ngo ibindi biganiro byiza tuza tubagezaho bize bibagereho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye, Imana ibarinde, turabakunda cyane. Ciao ciao.